Akundi reka nkubaze bana, ugira akazi, ufite amafaranga se byibuze? Niba ufite n'ababyeyi, ko ni umugisha kubagira, ababyeyi bawe bari gusaza, ntabwo bazahoraho. Niba kandi nawe uri umusaza, urimo urasaza nyine, uri gukura, bivuze ngo niba uri n'umugore, ubwiza bwawe buri gushira, uri kugenda uva ku isoko gake gake. Ni ukuvuga ngo niba ukiri umusore nawe ukiba iwanyu, ufite ababyeyi n'iki n'iki, byose ibintu biri ku murongo, ibyo ntabwo ariko bizahora. Wapi, hapi kabisa. N'akazi ufite ushobora kuzagera igihe ukakabura. Ibyo bintu birumvikana. Urwego urimo, level ugezeho, ni igihe cyiza cyo kuba wafata ibintu byose ubonye biri kuvuga ko bishobora gutanga amafaranga, kugira ngo ibyo bintu koko ubigerageze, wumve niba wabikora bikagira icyo bikumarira muri life yawe. Mu myaka iri imbere, inshuti zawe zaba zarakuvuyeho, ibintu bitandukanye byarakubayeho, wirwaneho n'ubumenyi wagiye wiga mu bintu byose wagiye ubona. Nawe ubona naza hano kuri internet ndakubwira ngo iki kintu iki n'iki n'iki wakigerageza kikaguha amafaranga, ukitunga, ukamera neza, ngo ni scam. Kandi wowe ayo yari amahirwe wari ubonye yo kumenya byibuze ikintu runaka wakoraho research, ukavuga kino kintu ariko ubundi abantu bahora babivuga, biriya bintu koko nibyo birakora? Reka mbisearchinge kuri internet, mbikoreho iperereza, menye uko bikora. Wapi, uri aho ngaho.